duhere muri Murera kabisa muri Rayon Sports mutangazaje kirimo ikipe irimo irisuganya ishaka mikoro ireba uko yategura umwaka utaha w'imikino sezo iza irimo irashaka rero abafatanye ibikorwa mu buryo butandukanye uyu munsi yungutse umuterankunga mushya cyangwa se umufatanye ibikorwa ufatanya ibikorwa mushya bamwungutse rwose akaba bagerageje nyine kureba nyuma yuko batakaje imwe muri kampani ya sekirite yabambikaga ku mwenda noneho nyuma bahise bashaka undi muterankunga uwo muterankunga rero na wundi ni tapandigo uje kubafasha kugira ngo nawe yamaze ku bikorwa byabo ariko akaba bitavugwa amafaranga ashoye bivuga ko ari percentage bazajya bagenda bafataho mu gihe umuntu akoresha tapandigo mu bikorwa bya Rayon Sports aba kwinjira ku kibuga cyangwa se ya muri bisi hose kagenda ufite percentage ubonaho aha reka tutavuga byinshi twumve icyo ubuyobozi bwatangaje ku ruhande rwa Rayon Sports nyuma yo gusinya amasezerano ni tap and go se niki gikubiye mu masezerano Rayon Sports izungukiraye abakunze bayo hari bibaza bati niki kizavamo reka twumve ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Rayon Sports icyo bagiye bavuga yabo wa Yesu Jean Fidel yaba Patrick namenye hari ibyo bagiye babwira abanyamakuru bari bari hariya kuri aya masezerano basinyanye ni tap and go umuryango wa Rayon Sports turi muri secteur ya football tukaba rero ibyo dukora byose nka komite dukora tuyoboye Rayon Sports tugerageza gushaka abafatanyabikorwa amakipe aravuna arahenda mu bushobozi rero tugerageza gushakisha no gushaka amafatanyabikorwa ibyo akenshi turabatumira iyo twasinya amasezerano cyangwa se mu bindi biganiro uyu munsi rero muri aka kanya dushimishijwe no kuba turi hano tukaba tumaze gusinya amasezerano na kampani Tap and Go amasezerano akubiyemo ibintu bitandukanye icya mbere harimo ubwo ndavuga ku nshingano cyane za Rayon Sports na mugenzi wanjye araza kuvuga ku nshingano cyangwa se obligations za Tap and Go amasezerano agamije kwamamaza Tap and Go ni ukuvuga Rayon Sports ku makipe abahungu n'abakobwa tuzambara ikirango cyabo ku kaboko icyo ni kimwe ku myenda iyo twambara twakira iyo twambara twagiye twasuye cyangwa se iyo twita third kits mwambaro wa gatatu tuzabamamaza ku ma social media atandukanye y'umuryango wa Rayon Sports kandi bazagira umwanya mu bibuga aho bazashyiramo ibirango byabo bibamamaza ndetse tuzajya tujyana n'ibiganiro kuri dufatanije kuri Rayon Time icyo ni kimwe kuvuga awareness visibility kubamamaza ariko hari ikindi cyiciro indi gahunda yuko bazadukorera amakarite murabizi twigeze nka Rayon Sports kugerageza gukora amakarite arimo season ticket ni ukuvuga amakarite yo kwinjira ku kibuga kureba imipira atandukanye muri saison ndetse n'amakarite y'abanyamuryango membership cards ibyo twarabikoze ariko turabigerageza nk'uko Rayon Sports igerageza imishinga yayiteza imbere yakoramo amafaranga byarakozwe birakoreshwa ariko ntibyagera ku kigero twifuza ntibyagera ku kigero cyiza ndetse no ku amakarita adafite ikoranabuhanga nitwe twayikoreraga twayaprintinga ndetse no kuyageza ku banyamuryango bari mu gihugu hanze ya Kigali na Kigali bikatugora kuko bayaguraga ari benshi ibi rero muri iyi gahunda Tap and Go tuzabikorana izadukorera aya matike
season tickets cyangwa se membership cards amakarita y'abanyamuryango n'amakarita yo kureba umupira muri saison ayo bazayadukorera bashyiremo ikoranabuhanga nkuko babifite mu bumenyi bwabo ku buryo nayo makarita bashobora kongeraho izindi serivisi urugero ushobora kuyikoresha ugiye kumwe sanse se ushobora kuyikoresha n'uburyo baraza abatekinisiye baraza kudufasha kubisobanura cyane ariko icyangombwa ni uko bazongeraho izindi serivisi ku buryo karita ishobora gukoreshwa no mu zindi serivisi wakenera ibyo ngibyo nibyo mu ncamake bikuriye muri kontra tumaze gusinyana birumvikana ibi ngibi bizakorwa n'inshingano za Rayon Sports ndetse mvuze gato no ku nshingano zabo amakarita bazadukorera ariko hari n'amafaranga birumvikana bazaduha nyuma yo gusinya kontra nkunze kubabwira ngo mumbabare ntimumbaze ngo nangahe kuko kontra dusinya zose haba harimo confidentiality cyangwa se ibanga ibyo ku mpande zombi tubyumvikanaho icyangombwa ni amafaranga bazaduha iyi kontra ikazamara imyaka ibiri ariko izongerwa ni ukuvuga imikoranire myiza nigenda impande zombi tugakora inshingano zacu tukabona tugakosora iyo kontra itangira haba harimo yenda ibitihuta kunozwa ariko tuzagenda tubikemura imyaka ibiri nirangira twongere tuyuniyinge turebe ibyo twakosora dukomezanye twongere tunitare ku meza y'ibiganiro turebe icyo twahindura muri clause za kontra cyangwa se mu ngingo zigize kontra nabatindiye rero ngibi bikubiye mu masezerano tumaze gusinya na kampani Tap and Go nkaba ngira ngo mpe mugenzi wanjye abagira icyo ababwira naba nibagiwe cyangwa se icyo yakongeraho cyangwa se ibiri mu nshingano zabo murakoze cyane aha ngo rero Uwayezu Jean Fidèle perezida w'ikipe ya Rayon Sports mutangaza atubwira ku masezerano mashya basinye ariko tarazajya abantu bari biteza amasezerano wenda kumenya umubare w'amafaranga arimo ariko urumva ni amapourcentage gusa aya madire ni meza uko aba menshi nubwo bwose bidakwiye uko ikipe ikeneye za diru nini babafatanya ibikorwa banini b'amafaranga ariko naba n'ab'ingenzi bose urabakeneye first urabivuga urumva ariko ikintu uriya gidafite cash kuko cash kugira ngo bareba biyoboke sibyo nuko babona ko ikipe bayihaye cash ukagura abakinnyi abantu bakishima ntabwo uzajya kuzana sadati nari yababizanye by'amakarita bya MK card kujya unywera kuri esanse gukora ibiki byose n'amasi no muri supermarket ariko se byarangiye bite kubera ko ikipe ntiyatsinze urumva na perezida wa Rayon hano bavuga ati twadukubise miliyoni 60 tugiye kwibyimbamo ibikinnyi bibiri sibyo yaba ari diri bavuga ati ibikinnyi bizazamu no kampani ariko se mutabaza hari igizo waba bazibuze nakuze irafite iyi kampani iba yaje gushaka kuzina kuri Rayon Sports kandi igifurumba terekari kubera ko ntekereza ko Rayon Sports nabyita ko ibahabyi visibility ikintu nka Rayon Sports ubwacyo ni kinini cyane buriya kujya ngo kizabamaza ku makipe yombi y'abagabo n'iy'abagore muri social media kujya mu biganiro by'ikipe hari yo time muri social media aho hose yakaba ari package igaragara sibyo aravuga ati jezi za Rayon Sports barashize firifite igikombe cyangwa rifite shaka yarambwiye ngo nta puresha nyine nta puresha jezi ntizisaza jezi zo ntizisaza urumva ni n'ikirango cy'ikipe yanashyira stock ariko fata noneho batsinda bazigure fata noneho wowe ku noneho kuri ekipe itarimo kuyubaka ufite Tap and Go ngo uzarwana n'ibiki n'ibiki iyo Tap and Go ntabwo yapfa gucuruza Rayon Sports idafite karita z'abakinnyi beza itarimo gushyira firi banabica
ntabwo ubiyuka ko biyeze gushwa na skoro inzoga bakaje bazimena n'amacupa bakayangiriza urumva ikintu cyose ni ibyishimo ibyishimo ni biza ikipe abantu bazabigura ariko mutangaza nyine oya iyi company ziri tayari gutanga gafara none da noza foste iyi company yiza kuza ushaka kuvuga rero ni dasi uyu munsi ntiyatubwiye Kiyovu uburyo yabuza ahikura n'igiceri kijana nyine none se ubutu ushime pasente gitaraza izi zitubusane kubuzaka pasente giye kubuye umugati wayisusha urumva iyo umugati baza kunywa kwisemo amafaranga na n'ubakirwana umugati bawuzamura ariko gukora kandi percentage byameze nkaho byahagaze sibyo rero niba ibingibi bya tap and go urumva bazanye tap and go yagomba kuvuga ati twege tumanukanye na sport tuyihaye miliyoni 60 zo kugura abakina ibindi bikazaza bitekereza ko wamugani ni burayi izi win win zibaho ariko kuri kari izina ikipe ibirango byayo ugiye kwiyamamarizaho banza utereka amafaranga kuri kontari Rayon Sport ifate miliyoni zayo 60 izishyire kuri akawunti then nyuma ujye mu negotiation zo kuvuga ngo ni win win ngo zatwara percentage aha nibyo kubera ko tuvugisha ukuri muri position Rayon Sport irimo iri gutsinda iri gutwara ibikombe umufana rero kumubwira ngo aragura ikarita aragura umugati ikipe itatsinze afite ngo aranywa nagumbije n'uki wajye arimo ararira na skoro irimo iribaza iki ko abareye batababona ubwo rero ntekereza ko gusa nanone mutangazaje kwemeranya ikintu kimwe sponsors muri uyu mupira w'amaguru ntabwo ari benshi akoze sponsors uje kukubaza gukonsoma kutwawe nawe sibyo hagaba ari umutera wamureka mutangaza uyu munsi Kiyovu nizi ngo season itaha izaba hita ariko duce twayazamiye turataha nta porcentage iriyo ariko naha wabona reyo ari utwabonye wenda ceceka heze gitabivuze Jean Fidel niwumvise ko mu ijambo ryavuze ngo hari ibyo twirinda kuvuga nimumbaza amafaranga tangaza ibiceri uvuga ati mbonye ya base ya mbere yo kugura abakinnyi umure yawe yicaye atangiye ishima avuga ati iyo kampani koko itangiye tuyiyoboke sibyo abareyo bagura amakadi bagura amakadi avuga ati reka tuyisubize ibyacu yaduhaye ubivuze neza izo kadi no kubwa abasadati zari buri karita uzajye kunywesha kuri station uzajye muri supermarket ugaragaza kuri umure ntibaziguze zose sitadati atangiye kubakoroga ntabwo yuko bazivunagura none si ugashaka ubwo rero nibyo basinyanye imyaka ibiri ishobora kuzongerwa reka turebe niba ukangurira umureyo mukangurire ufite icyo werekana ku isoko ko file zigiye kunyeganyega ukavuga uti haze kampani imena banki igatereka ari umwata igatereka ari abakinnyi uzi nk'iyi kampani yiza yavuze ati manuka igifaru miliyoni ubu nta n'umureyo uri kuvuga ngo iyi kampani reka ariko wayivuga se itazanye cyangwa se ikavuga iti turi tap and go tuba mu bya transport tumanuriye bisi Rayon Sport iza na transport izongera kugendamo Rayon Sport tuba bisi izajya yayo izijya inywera mu esansi ariko bisi irahari oya bisi igaragara kubona ko bafite n'ikintu cy'ubururu nabo cyane sigwaho tap and go oya hari utuntu two kwa tractinga nyuma ahubwo izo pourcentage zikaza gukomeza kugenda zivaje ikipe kuko nubwo wagura uwo mwata ko miliyoni ijana hari icyo uzamuhemba oya pourcentage muzagenda kuzibara urumva wenda inyungu zabo nyuma maze kuzibonamo n'ibice byose wenda muzayazane muzayakure muri aya mapourcentage ariko icya mbere rero ni uko iza kuba ifite ibyishimo nigo bavana bazakwereka ko iyo tap and go yawe bayigura sibyo nigo umuturage azajya ajya ku cyicaro cya Rayon akoresha tap and go aguruka sibyo ariko iyo tap and go ntiwayivuga ikipe ishoje burya umuntu ushoje sibyo nta kintu wamubwira ngo atekereze umushinga uzamukiza ni nk'uko bakubwira umuntu umaze igihe atarya sibyo ugahita umukubita miliyoni icumi yego ntacyo zagufasha ubwo rero ni ibyo ngibyo kuri Rayon Sport twaba tuvuze navuga ni twizere ko iyi Rayon Sport ishaka abandi bafatanyabikorwa bazayiha agafaranga gafatika.